Sha urakabya chérie, nyine ngeze mu rugo. Sawa, bye, turasubira. Wow, tate wadusuye, muri aho meze neza? Muraho mwana. Mama, wiriwe? Wiriwe gute mama? Umeze neza? Turaho. Tata, urarize? Oya, niko tuzi uko Tumeze neza. Iyo nishimye ndagira amarira araza. Wow, ko waje se ntumbwire? Naje. Niriwe mu kazi, havuyemo njya mu by'ishuri. Naje mu buryo buntunguye. Mama, oya, ndakuze. Umenya afite ibitotsi. So murabona ndi umwana cyane koko? Mbabarira mumbwize ukuri, abantu bameze neza bishimye nshobora kubabona mu ndebe nko mu maso nyine. Nari nishimye, nejejwe no gusanga tataranga, nubwo naniwe wenda n'akazi n'ishuri n'iki, ariko basi nari nishimye. Ariko nanjye ndishimye. Tate, njye Mwana, ntabwo- urabona ntaseka koko? Ndaseka. Wenda sinavuga ko ari imbere ka, basi nimumbwize ukuri. Ese daddy yatashye cyangwa mutanze hano? Oya. Mama, daddy yatashye? Mana, ikirango mwambwiye ikintu ntazi kuko. Erega mwana wanjye, ibyo byose ndumva uhatana ushaka kumenya ibibazo. Mwana wa, yego, ntabwo uri umwana wo guta umutsima. Yego. Ariko numva ku rwanjye ruhande numva hakiri igihe, hari ibyo turimo gukemura. Naje nk'umubyeyi, urumva Biju? Mama, uri kurira? Biju. Karame. Banza unyumve. Ndikumva. Naje nk'umubyeyi, hari ibyo naje gukemura hagati y'abana. Urumva rero nzagufatira umwanya nkuganirize nawe, ngira icyo nkubwira. Urabinsezeranyije? Erega nawe ubu wakuze. Basi nimumbwire icyo mwabaye gituma mutari muri mood nziza. Ndakubwiye ngo nzakubwira, kandi nukuri ubyemere. Ubundi Nka daddy nyogokuru yatashye kandi ujye wawe, unyibwira. nka nyogokuru wawe, ntabwo nzaguhisha. Nindamuka nkuvungureho nkakubwira, hari icyo byakufasha mu buzima. Yego. Niyo mpamvu rero kuguhisha ntaguhisha. Uzambwira ryari? Ejo? Mbabarire ubyihanganire. Ejo uzambwira? Uzansure, ariko wowe nawe uzansure. Nzagusura unyibwirire. Uzansure. Nta kibazo mfite, chérie. Mama, wagiye umbabarira koko? Nta kibazo gihari. Nzajya kwisurira tata nyibwirire. Niyo uzansure. Ese daddy yatashye? Nta n'umuntu uri bunsubize. Oya, wanyarutse se, wabwiye umwana, cyangwa se nawe ubwawe waza kunyaruka. Reka tubanze twiganirire. Waza kunyaruka ukareba ko aryamye cyangwa se ari muri douche, ibintu nk'ibyo. Ariko rero mwana wa, ntugire ikibazo, tuza. Ibintu wanzaniye biri he? Ntabwo nakwibagirwa umwembe. Nyine biri hehe? Njye ubu ndigenderega, mwanze kumbwira. Nako nsezeranyije ko ejo uzambwira, nzahita nza kugusura. Wowe. Mama, ejo ntabwo nzataha, ntabwo nzaza hano, nzigira kwa grand-mère. Ubinyemereye. Ariko uzaze wabanje kubibwira papa na mama, bakwemerere, hanyuma uze, sibyo? Mama, wemeye? Uzababwire siko. Ariko nawe yazabibabwirire hamwe. Ese umuhaye uruhushya ngo agende, ugasanga ambwiye ko ntigeze mbimubwira, mama? Oya, uyikomeze ibintu, azabibabwira muri ku meza. Umva rata mwana. Basi nzajyayo ambwire mpite Umva. nitaye. Biju, buriya ikintu cyose uvugiye ku meza abantu bari hamwe kigira uko gifatwa. Yego. Papa wazagira uko abyumva na mama wazagira uko abyumva, hanyuma bakohereza, sibyo? Uzaze twiganirire, zakubikira n'umutobe, ndabizi ko uwukunda. Rata, urakoze. Yego. So mama, warakajwe n'iki? Ntabwo yarakaye. Nza kukuzanira iki? Icyo ushaka. Bizu, oya ndatashye. Urabona uriya muntu wanzanye yagumya ambipa yanyandikiye message ati tugende, noneho aparitse hariya rero. Ninjye uguherekeza rero. Nta kibazo. Mama ni njyewe umuherekeza. Yego. Ni njyewe kwijyanira. Mama nsange wishimye. Naho ngwino turagarukana wishimye, sibyo? Si ubu mama wasetse ho gato. Hola. Thank you. Thank you to welcome me in your home. Wakoze cyane. Really, ariko nangiye kwibona. Niyo mpamvu ndi kuvuga ngo tubigire vuba, njye mubona kenshi. Mbona kenshi? Ubundi utashye ugiye mu nduru. Ntabwo uba umeze neza. Chérie, iyo uvuze gutyo unshubije inyuma cyane. Ko tugomba no kubiganiraho kugira nyine wongere ugarure umunezero wawe. Kandi iyo turi kumwe ugomba kuwugoha. Usoma umugaragu ninde? Iyo turi kumwe mba numva ndi mu mahoro, mba numva nibagiwe umwaka mba ndimo, ku buryo iyo nzi kuba njya nkunda akabari, ubundi nakagombye kuba njya mu kabari nkararayo. Oya be, ntukajye mu kabari mabi. Kandi warakoze kuza mu buzima bwanjye. Nawe warakoze. Ariko ureba neza cyane. Yego. Mba numva buri gihe cyose nakureba, turi kumwe twicaye dutya tumeze dutya, ngaramye nyubitseho inda, Sinjya gukumbura. wunamye ndi inyuma yawe, cyangwa uryamye nanjye nkubitseho inda. Mbese gukabya. Uri gukabya. Kankongorere. Ndabeshya se? Oya ntabwo ubeshya. Ariko Ola, gusaba ikintu kimwe. Ubundi waretse nkakuvana muri quartier, nkakwimura ugashaka iyindi quartier wumva wishimiye, noneho nkajya ngusangayo, kuko hano hari igihe mbona bishobora kurabura. Byari se chérie? Kandi tuba tubonana kenshi, tuba turi ku nshuro nyinshi, abantu bashobora kudukeka. Tubikore ryari nanjye ko ari ibyo nshaka kujya nkubona buri munsi. Uze kubitekerezaho. Noneho mbwire. Urumva najya nko kubahe. Uze kuhashaka uhitemo umbwire, sibyo? Ndagukunda cyane. I love you too. Ibinwa byawe ni binini. Wintera isoni. Ariko hari ikintu utanzacekinga. Nzacenga ko n'ibindi bice byose ibigaragara n'ibitagaragara ari binini nk'iminwa yawe. Yes, kandi. Ese mbwira ikintu wankundiye. Icyo nagukundiye, uri umugabo mwiza, utuje urukundo, wita ku muntu ukunda, ufite byose byose nkunda. Hola. Oui. I love you. I love you too. Eya. Karame, karame. Ntubwire. Eya bitese. Byiza. Asireya. Kubona tuba turi hano twenyine. Ukaba uri hariya ndi hano. Kubera icyo uba ushaka kunsiga jyenyine kandi tuba turi kumwe muri uru rugo. Iminsi umaze aha ngaha ntumaze kumenya. Hari ikibi ndagukorera? Hari ikibi ndagukorera? Ese kubera icyo mpunga ukangendera kure? Ntabwo ari ukuguhunga, si kugira ngo ese Dani reka tuganire nk'abantu bakuru. Ubu ngubu dushyize mu gaciro, ibaze nka bosi cyangwa mabuja aramutse asanzwe turi kumwe, uri kumva byagaragara neza? Kuba turi kumwe heya, ubu baje bagasanga turi kumwe hari ikintu byakwangiza? Reba aha twiyicariye, aha ngaha hari ikibi twakoze? Ku buryo najya mba hano amasaha yose, igihe ndanga ntagiye mu kazi nkaba ndi hano, ndaha nicaye aha, nawe uri mu gikoni wibereye iyo, waba utari mu gikoni wibereye mu cyumba cyawe, irungu rikanyica uhari. Ariko nibyo, none se ugira ngo nze kukureba tuvugane iki? Yewe nyine akazi nshinzwe nako mu gikoni, nta kindi kintu nshinzwe. Ntabwo twabura ibyo tuvuga. Ntabwo twabura ibyo tuvuga. None se ugira ngo tuganire iki? Buriya wowe nubwo ubwawe ntacyo twaganira, ariko ibyo twaganira ntabwo twabibura. Twaganira nk'iki se buriya? Ariko ibaze wenda se uba wumva ufite ikintu ushaka kuganira nanjye? Ese nabura icyo nganira nawe? Narambwira ushaka kuganira iki? Buriya nakubibona ko ngukunda. Nkunda? Ariko ntabwo byakunda. Ukanyiye nakuvugisha ugahunga, ese ugira ngo mbigenze? Ntabwo byakunda pe, usumva twakundana mu ruhe rwego? Abandi bakundana mu ruhe rwego se? None se ngenda umukozi wo mu rugo, uri umwana, uri murumuna wa bosi, uri kumva se byakunda? Umukozi wo mu rugo ntabwo ari umuntu rero? Ni umuntu ariko ntabwo ndi ku rwego rwawe. Reka rero nkwereke, ntuzongere kuvuga ngo uri umukozi wo mu rugo. None se nihakana akazi nkora? Ntabwo wakihakana kandi akazi kose ni akazi, ariko reka ndagukunda, nta nubwo mba mbyitayeho. Urankunda? Cyane. Ubwo se urankunda? Cyane. Cyangwa urimo urambeshya? Oya ntabwo nkubeshya, ndumva nanagusoma. Ubwo se oya nanone ntabwo nabyemera ko ntabwo nakwemera kujya mu rukundo nawe ya. Ase ugira ngo umuntu avuga ati ntabwo nakundana nawe. Kubera iki se? Ntabwo byashoboka. Akusiriya nzajya mpora nkwinginga buri gihe mwese. Bana abantu nkamwe mubamushukana mukajyana abantu mu rukundo, bamara kurujyamo mukagira. Ubwo se uri kumva nakwizezwa n'iki ko nkunda? Nese umukozi wo mu rugo ukavuyemo ntabwo ubuzima bwakomeza ugakora n'ibindi. Niki cyanyemeza ko nkunda se wowe? Ni iki wifuza basi? Ni iki wifuza kugira ngo wemere ko ngukunda? Nyine nawe uzakore nk'akantu ukangaragariza ko nkunda, nyine mbibone ko nkunda. Ni agaki wifuza? Njye ndemera gukora buri kimwe akwereka ko ngukunda. Si umaze kumbwira ngo urankunda? Njye ndagukunda. None se kubera ko nyine ufashe umwanya wo kubitekereza, ufata umwanya wo gutekereza nyine ko nkunda, nanjye reka nzafate umwanya wo kubitekerezaho nzakubwira. Siriya. Basi ngwino unyicareho nk'umunota umwe wonyine. Ntabwo nakwicaraho kubera ko nyine wicare hano. Ntabwo nabikora. Kubera iki se? Nyine ngiye kubitekerezaho nzaguha igisubizo, sibyo? Okay, nta kibazo. Ariko nyine ntukanyicishe irungu. Oya, we ngiye kubitekerezaho nzakubwira. Sawa. Sawa. Urabeshya ariko tu. Telefone ujya kwitaba ni yawe. Allo. Allo. We. Mbwira icyo wamushakiraga nta kibazo. Nyine mbwira icyo wamushakiraga nta kibazo. Mbwira cyangwa ubyihorere. Ndakubwiye ngo umbwire icyo umushakira cyangwa ubyihorere. Iyo telefone ni yawe. Ase ubundi wanshinzi we, ubundi uhamagara umugabo wanjye amasaha ushaka iki? Utangiye kumutuka. Ngo niba ntazi iki? Mugiye gutukana aho ngaho. Uzashaka iki? Mbwira icyo wamushakiraga nta kibazo. Ndakubwiye ngo mbwira wandayawe cyangwa ubyihorere niyo yayo. Imbwa kazirankubye. Wowe niwo biteza. Ubundi uziyashakiraga iki? Kandi urahereza amakuru.